Quindi vi questo, uri vi questo, mira vi questo come guardare. Ibi meze nkibi. Tagira ngo mutangarise ko. Ko kugira ngo uzapfa wabaye isengeri, uzapfa wabaye karuvati. Biraharagirwa. Urasaba gutunga urufunguzo rwitwa iki? Mwe imbaraga yitwa mwe. Ndasubiza, ndasubiza mu muri amazi. Nemeza ku manota haza 11. Ko uzamugira ngo watsinzwe. Ataje mugani nubundi ni wacu nawo twari imodoka. Ni ntu nari tajemo. Ariko se ubintu bituma abantu bona abantu babayeho nabi. Abantu nabanebwe. Abantu ntibakora. Niba ukorera Imana, gira umwete. Niba ucuruza ikintu cyose werekeje amaboko. Niko umwanditsi yanditse. Aravuga ngo umurimo wose werekejeho amaboko. Nabwiye abantu ngo ikintu gihenze ku isoko ni imyenda y'abana. Kubera iki? Abakobwa bakuru bose bari kwambara imyenda y'abana. Ndakutegura. Uzakora ubushakashatsi. Yewe inzu yanjye uzakorera Uwiteka. Yewe inzu yanjye uzakorera Uwiteka. Ryawe rimaze kuboneka ndarirya birihindukira ibyishimo n'umunezero. Ndumva nifuriza umuntu wese muri uyu mugoroba kwakira ijambo ry'Imana rikamuhindukira ibyishimo n'umunezero. Imana niba umugisha. Reka ndareke Boniface agire hafi aduhe ijambo ry'Imana uko Imana yarimuhaye, kandi ndibwira ko Imana iri kumwe nawe. Sintekereza ko amasengesho twagusengera ariyo yagira icyo akumarira. Waje usenze, Imana iguhe umugisha. Imisinzamara misi ubugizi
bisa bilani iki Tangiriro makumyabiri na gatandatu murongo wa cumi na kabiri tangiriro makumyabiri na gatandatu murongo wa cumi na kabiri usome makumyabiri na gatandatu cumi na kabiri tangiriro Isaka biba muri icyo gihugu muri uwo mwaka yeze ibirutaho inshuro ijana Uwiteka muha umugisha asubiramo Isaka biba muri icyo gihugu muri uwo mwaka yeze ibirutaho inshuro ijana Uwiteka muha umugisha Yesaya gatatu icumi Yesaya bica bitatu murongo wa cumi Yesaya gatatu icumi Yesaya bica bitatu murongo w'icumi muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza uko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo nasubiramo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo turarangiza mu Baheburayo karindwi karindwi urwandiko rw'Abaheburayo karindwi karindwi urwandiko rw'Abaheburayo bice birindwi umurongo wa karindwi usome Abaheburayo karindwi karindwi haravuga ngo ntawahakana ko uworoheje ahabwa umugisha n'ukomeye ndasubiramo ntawahakana ko uworoheje ahabwa umugisha n'ukomeye amen nitwa sigira nkabo Boniface umukristo w'Inyarugenge umugabo ndamuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo inshuti y'itorero rya Kacyiru Kanserege nshimiye Kristo rumpaye umwanya kugira ngo uyu mugoroba tubane tuganire ijambo ry'Imana kandi nshimira n'abayobozi b'itorero by'umwihariko abateguye iki giterane cy'icyumweru kugira ngo njye na korali Gereyadi twagize umugisha wo kuba muri iki giterane uyu mujyi urimo amakorali menshi urimo abavugabutumwa benshi ry'abantu bicara mu nama abantu batoranijwe ukumva baravuze ngo uzaboneke riba ari ishimwe hari umugabo w'umuhanga ntaramenya numvise bavuga ngo banditse igitabo aravuga ngo muhamagaro ngo ni iki waha inshuti yawe umuhamagaro ikabiguwe neza ngo ni ukuyiha mikorofone ikavuga Imana burya nimubona babahaye mikorofone uwo muntu ujya umenya ko yabagiriye neza kuko niba hari ibintu byiza nabonye biryoshye ku isi ni ukuvuga Imana iyo uvuga ntikugirire nabi urayivuga wayivuga neza bikaba ibindi bindi iki giterane gifite intego ivuga ngo ongera ubeho yaratangiye mwarimu kandi ubona natangiye kuvuga ibimenyetso by'abantu babayeho neza yavuze shaka guhita mfata ikaramu ngo nandike biranga kuko nari ndi kwitegura ngo nze yavuze ko umuntu ibimenyetso bigaragaza umuntu ubayeho neza agira apeti burya nambara neza umuntu yabayeho neza yambara neza nubona umuntu atari smart urimenya ko afite ikibazo mu kubaho neza harimo no kwambara neza habamo n'igikundiro umuntu ubayeho neza burya arakundika abantu baramukunda ariko iyo ubayeho nabi burya nabi nari ibibazo biri aho ngaho none muranyemerera nshaka kuvuga imbaraga eshatu zagufasha kubaho neza buri imbaraga ndayivuga iminota icumi n'igivuga icumi n'icumi ngira ngo mirongo itatu zava iminota mirongo itatu ngira ngo nta kibazo umugore urangiye mugasiyata abantu makumyabiri mu ijoro nta gutinda kubaho ukubita ubangura niyo mpamvu namwe muririmba indirimbo nyinshi mu mwanya mutoya munyemereye nanjye mu minota mirongo itatu nkoresha imbaraga eshatu zagufasha kubaho neza kongera ukabaho neza niba hari ikintu gitwara imbaraga ni ukubaho neza ukeneye kubaho neza urasabwa gukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo ubeho neza imibereho myiza iravuna ntushobora kugera ku mibereho myiza utavunitse imbaraga ya mbere yagufasha kugira ngo wongere ubeho kandi ubeho birenze uko wari ubayeho ni imbaraga yitwa umwete iki umwete umuhate kuraje ndagira ngo utangarize ko igihe cyose uri umunebwe
uri umunyabute utagira umwete kubaho neza bizakugora niba muri kubona hari abantu babayeho neza babayeho neza n'abantu bafite umwete ariko babayeho nabi n'abanebwe umuntu wese urahanga imana yabwiye ngo uzabaho kandi uzabaho neza ukabura umunebwe bizakugora kugira ngo ubeho umwete niyo mbaraga yonyine ishobora kugufasha kubaho neza havuze ngo ukimwitangiriro havuze ngo Isaka abiba muri icyo gihugu agira ate arabiba wishaka kubaho utabiba wishaka kubaho udakora nabwo urubyiruko ejo bundi Kicukiro abakobwa bahinze ngo barashaka gusezerana ngo ivangamutungo ngo ugiye umugabo wanjye ngo tuzasezerana ivangamutungo ugira iki uretse abantu bagiye basongora inzara muzavanga inzara n'ibyo umutungo ufite ngo ivangamutungo urashaka gusezerana ivangamutungo uri umunebwe utagira umwete ubundi havangwa ibihari umwete ukeneye kujya kubaho neza mu rugo rw'umusore wavunitse ariko we ntiwigeze uvunika ngo Isaka biba muri icyo gihugu ngo muri uwo mwaka yeze ibiruta hishuri ijana uwiteka muha muze musoma hepfo haravuga ngo uwo mugabo aba umukire ngo agenda arushaho ngo ageze aho yabereye umukire cyane ngo atere abafilisiti ishyari ntawakugira ishyari ari umukene wahehe nubwo utagirirwa ishyari nta kintu ufite kuri ubu n'abantu bakugirira ishyari ujye umenya ko hari akantu katangiye kuboneka ngo atere abafilisiti ishyari ngo amariba yose isembo yari yarafukuye Aburahamu akiriho ngo abafilisiti bari barayashimishije ibitaka muso ngo yafukuye iriba rya mbere ngo aryita Sina bararitonganira afukura irindi aryita Eseke baratongana ntiyacika intege arakomeza arasibura agera ku iriba rya gatatu ku buryo ntibaritonganira ngo aryita Rehoboti aravuga ngo noneho Uwiteka dusize ahagutse natwe tuzororokera muri iki gihugu haleluya Yesaya yavuze ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa imirimo y'amaboko yabo none se mukora iki buri wese nahite yisubiza niba kugira ngo ubeho neza ari uko uzatungwa n'imirimo y'amaboko yawe ubundi ukora iki ndagira ngo mbatangarize ko kampani yose mu gihugu kampani yose umuntu akorera imenya ibihembo bye kuko ayikorera neza dufite abantu bavuga ngo bakorera imana ariko bakorera ku jisho imirimo yabo ntigaragara nabwiye abantu ngo niba hari abantu bakora akazi kabo neza abasirikare imana yanjye nkunda abasirikare mujye mu rukuru bambara wabona umusirikare wambaye poketi yafunguye ibipesi ubupolisi ni abakozi bahagarariye akazi bakora n'abakozi ba banki nabasizemo mu iminsi hari ubwo ufunga karuvati agashyiramo baji wamureba ukavuga ngo uyu ni umukozi wa banki ariko abavuga ngo bakorera imana bambara nk'amayibobo mwakoze kuza kwa informe nijoro cyo ni ikigaragaza ko muri abakozi neza yarangazwa n'abantu bakorera imana gusa nibo bambara nabi ariko ubundi mudodeshereza he iyo mugiye kugura umuntu ukorera imana utazi mezire yambara gusa umuntu yambaye igipataro mureke ngo mbabwire ugera ku rwego muheshe imana icyubahiro niwitwa umukozi w'imana n'ukurembye wese kuki abakozi b'imana hari uwo bagira sitiri utamenya ukuntu zimeze niba ugiye kudodesha ikote reba ikote rikwegereye gasa neza niba ari inkweto reba agacongo gasa neza nk'ibintu by'ibikweto uriya bikweto biriya bikweto ku bikungahe ibintu bimeze nk'ibi ndagira ngo mutangarize ko umuntu wese Yesaya yavuze ngo kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko ya nimukorera imana hinduka umukozi w'imana ku buryo umuntu ukureba niba turiya umusirikare ukamenya ko ari umukozi w'igisirikare minisiteri y'ingabo wareba daso ukamenya ko akorera daso uburyo yambaye uburyo yitwara uburyo avuga bigaragaza kampani akorera gera ku rwego niba ukorera imana niba uririmba ukurebye akuboneho imbuto z'uburirimbyi niba ubwiriza ukurebye ahita amenya ngo uyu ni umuvugabutumwa niba indaya y'i Kigali izi ndaya yo muri Kongo kuki abakozi b'Imana b'i Kigali batamenya nabi cyahubwo birakwiye ko tumenyana kubera ko kampani dukorera ariwe uhereye none rero utangira kwitwara nk'abakorera Imana ku buryo buhura n'umuntu ukabwira ati kusigaye wambara neza uvuga uti impamvu z'akazi ni impamvu z'iki ko mwambara iniforume ni
nijoro ni impamvu ko mwavuye kumukeje mukaza mu gicuku ni impamvu za waburi ugeraguza ngo Yesu datawuja za mukorera ndacobo kwisha umuntu n'urukundo afitiye aravuga ngo mazi imirimo yo mwese ajya mpa nigirangiza azampamagara ageze ijuru yaravuze ngo ubwazaza ahamagara amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo aravuga ngo nziko zumva izina ryanjye hita mu bintu bizagufasha kubaho neza ni ikintu cyitwa umwete ukorana umwete ntabwo imyaka ufite wari ukwiye kugukirya iwanyu gira umwete ujye kurya iwawe ababyeyi baramwirushya barakurihira amashuri urukwiri gusaba mitiyu oya gira umwete jya gushakisha nta kindi kizakubesha Kigali babona bose bari kuba bari kubaho urushaka kubera kujya gushaka ibibanza hirya ya Kigali naba nebwe umunyamwete yaba Kigali wabuzwa n'iki kuhaba ugize umwete wahatura twaje batubwira ngo ntituzahaba 12 ndayimaze nagize umwete mu byo nkora maze gushaka naravuze ngo gute ndakomeza kuba mu buzima njya kwiga mwiga imyaka ine niga nijoro nkajya niga nijoro mvura ikanyagira mbona diplome mbwira madamu ni diplome yanjye ni iyawe ko zingana warese nkajya kuri kaminuza ntabwo yatuze ubuzima kuri kaminuza imyaka ufite turi ku ijambo ryitwa umwete dore turabyaye n'umwana agiye kujya ku ishuri ubuziga n'umwana yige ndamwete navuga ngo agiye kuri kaminuza umwete njya kuri kaminuza ngenda afite ubwoba ndi kuvuga ngo nzasanga ari igihe mukuru ngiye kwigana n'abana ngezeyo nasanze y'abasaza bafite imvi bafite impara spiriye twariganye kuri kaminuza nguriya muramubaza ni nge nabo twari bato ku kigo abandi bose bari abasaza nge nagize ibyago banyicaza hagati y'abasaza babiri bakajya basinzirira muri kimwe nshya kubabwira umwete icyo ari cyo ngo imyaka ufite ngo ntiwakiga wabuzwa n'iki kwiga turi ku ijambo ryitwa umwete umunsi uba warasinzira turi kwiga igiheburayo ni isomo rikomeye nko mu ibumoso nabwarimuze kuri gusinzira uyu mwarimu ko atajya atanga amagurupe mu kizamu uzasubiza iki ku rupapuro arambwira ati wa mwana wawe turamukiye kunkangura atanga agatotsi kari karyoshye umva ijambo yambwiye ryantangaje arambwira ati buriya kwiga ushaje biragora arambwira ati ubundi muri pasiyo ntibese ko bangaye ko muri pasiyo babaha amafaranga wajya ujya muri pasiyo uri kwirira urwana n'iki arambwira ati kera ati mwana yambwiye ko nzaba dogiteri turi ku ijambo ryitwa umwete atumva rero ngo ni muri pasiyo nshaka kuzapfa nibura imbere y'izina ryanjye bandikaho dogita kugira ngo babyandike rero ni uko ngomba kwiga arambwira ati nishaka nzagwe ku intebe y'ishuri ndakukuza kugeza igihe ijambo imana yavuze rizasohora ubu ijambo yashoreje umuzehe ryantangaje yarambwiye ngo kandi wa mwana uracyari muto wicika intege komeza ugire umwete nugira umwete ntacyo utazageraho arangije arambwira ngo kugira ngo uzapfe wambaye isengeri uzapfa wambaye karuvati biraharanirwa urasabwa gutunga urufunguzo rwitwa iki umwe imbaraga yitwa umwete niyo yonyine izagufasha kubaho neza ntushobora kubaho neza uri umunebwe hano harimo abantu Imana yabwiye imodoka murimo hari abantu Imana yabwiye imodoka nagiye yarayimbwiye n'uri kuyimbwira Imana yaherekeye imbwira imodoka sinzi igihe izayimpera ariko umwanditseho kubara aravuze ngo Imana si umuntu ngo ibeshye 23:19 ngo si n'umwana w'umuntu ngo niba ariyo yabivuze none se abantu muri hano nimumfashe wenda ngewe yambwiye imodoka mwebwe ibarengerezaho akandi hari umuntu Imana yabwiye imodoka ikamubwira ngo nzaguha n'umushoferi niba ari mwe arambura ikiganza akavuga ati mwana wanjye uranejeje nzaguha imodoka ariko nzaguha n'iki n'umushoferi none se niba Imana yakubwiye imodoka ukaba wicaye ubu none aha iyiguhaye nta muntu mwabonyeje ubundi bayihaye 0 kilometre ya miliyoni 50 hari umuntu bayihaye mu cyumweru gishize baramutungura aho ngaho tuguhaye imodoka uriya batayizi yari kuyikorera ureke mbabaze ko Imana yakubwiye imodoka ukaba wicaye aha ngaha uwiguhaye wayimaze iki wakora iki imodoka kugira ngo uyitware hari ibintu bibiri bibanza by'ibanza icyambere ni provisoire wiga amategeko y'umuhanda watsinda ugashaka perimi yo gutwara icyo gihe ufite perimi imodoka ariyo hose wayibonera imodoka zose ku isi ni zimwe aho wagera aho uzi gutwara watwara none wowe ngo uzi igare no kwiri
cumi n'umwe ku mumbono ngo nziga diga muri 2023 wasanga utazi n'irya siporo cyangwa ikindi cyakera cy'amahimba meza gira umwete nasaba gutunga urufunguzo imbaraga yitwa iki nagiye kwiga amategeko y'umuhanda hano ku muhima hafi yo kubitaro haragashuri ntabwo havuga izina ntaza kwamamaza ndagenda njyayo ngezeho ikintu cyantangaje nasanga amategeko y'umuhanda ari ibintu byoroshye sanga ngo ni mirongo muzajye kwa amategeko y'umuhanda no kuri kimana ngo imirongo ngo miremire ngo imirongo ngo icagaguye nagiye kwiga biriya bintu ngezeyo mwarimu aravuga ati ngibi ngibi muziga ati kandi gutsinda ari amanota 12 nkaba rundi umuhanga mu kubroka ndavuga ati makanyimana amanota 12 ibintu ngiye kwiga ukwezi ngo imirongo ndabyiga ndabroka ukwezi gushize mwarimu arambwira ati twese tukwandikishe wajya gukora ikizamini ufatire kode ntimwaratinze bamfatira kode ku muhima kuri polisi ngeze kuri polisi bava amashuri n'icyaga imbere y'amashuri nakije nsizemo kode nzanye ibibazo nsanga n'ibya bintu by'imirongo ngo iki cyapa ngo kivuga iki agarika nkagira imana mwiza ubu iki ni ikizamini naje ku rwanda iminota 20 ndakirika ndatayipinga ndemeza ko nshobora ikizamini inyuma hari umupolisi nzamuye haza amanota 11 arambwira ngo wabuze rimwe soka watsinze mu izina rya Yesu ati wabuze rimwe maze ukwezi niga imirongo none muzerimwe ntahababaye nkigera hanze mwari wangishije arampamagara arambwira ngo ukoze w'imana watsinze ntinamuzerimwe arambwira ngo Paul wigira ikibazo bibaho hano iwacu watsinzwe wemerewe kugaruka gusibira ugaruka usibire inota rimwe ntuzarimwe subira gusibira mu mirongo ariko ijambo ryitwa umwete iki subirayo n'izi cy'umweru arambwira ngo batanze kode ngo ufatire ntibese ko ari ibyaha bibi turi gusubira gufatira kode amfatira kode subira kuri polisi ku muhima nicara imbere ya mashini nsize ibibazo kuri mashini mbona ni kopi ya bya bindi igarutse ndavuga ntibuze 12 naba noneho nanjye naravangiye ndasubiza ngo muri amazi nemeza ku manota haza 11 polisi arambwira ngo watsinzwe natashye mvuga nti n'ubundi n'iwacu ntaho twari imodoka ibi bintu nari najemo ariko satani n'umugore we akagira impano imbaraga yatubaho neza n'umwete ntahavuga ngo ibintu bivuyemo n'ubundi ntayo wacu watwaye imodoka bivamo pe haciye icyumweru kujya kwigisha mu giterane cy'urubyiruko cyari igiterane cyo gushima imana haza umuntu ashima imana avuga uburyo yabonye porovizwari akoze ishuri 38 ntibe ku mwete nahise asubira kwiyandikisha ubu nzongera muri rwa karindwi urasabwa kugira umwete none bishobora kwanga ejo bigakunda ongera upurayinge ongera udepose ongera wige ongera ucuruze ongera haleluya kugira ngo ubeho urasabwa kugira umwete bivuga ngo byaranze tugiye mu ntara murambagije aranyaga ashaka undi tereta handi nk'uwo utereta Kacyiru gusa wagenda Nyamagabe tera intambwe va mu mikino haleluya umuntu wese utagira umwete kugira ngo azabeho neza bizamugora cyangwa usore imana yongeye mu mwana wanjye ndi imana nzagukorera ubukwe aho gusangira ngo ushakishe umuntu mwana wambwiye umugore nta bagore bari mu ijuru mugabanya amatiko mu ijuru ndababwiye ko hari abagore none agafata umwanya wo gusengera mu mugore ngo mu minsi itatu wamurambagije ko bahari umwete nimunkurikire nimuvuge ngo amen iyi mbaraga yitwa umwete abigishwa ba Yesu barayikoresheje bari ku nyanja ya Tiberiya niba mwarasomye bibiliya bajya ku nyanja kuroba barobye ku manywa cyangwa barobye nijoro bakesheje ijoro cyangwa batashye bitarabye bararikesheje bafashe izinga niki none se kubera iki batatashye nijoro umwete ngo bate abahanga baravuga ngo iyo bajyaga kuroba burya ngo bajyanaga icyo bita inshudura mu ijoro bateraga amaturu ane bateraga ituru ya mbere ngo bagakurura bagatoragura izafashwe bagatera kabiri gatatu kane ijoro rikaba rirakeye ngo batere ituru ya mbere bakuruye basanga nta n'igikeri kirimo ntibacike intege baravuga ko kubyamira kose tugomba kubaho ngo barongera baratera kabiri bakuruye basanga nta n'inzoka yaje baratera gatatu bakuye ekada baratera kane urukero umuseke uratambitse bakuye babona nta kirimo ijuru rirabareba navuga ati aba bantu bagize umwete ntibashobora gutahira aho ngaho
hari ijoro ryose babona Yesu abahimutse nabwira ngo bana banjye hari ikintu mwabonye barabwira ngo twakesheje ijoro turoba imigongo yagudutse amaboko yahiye ariko ntacyo twafashe arababwira ngo nimuterere irindi rimwe muzasome Yohana 21:11 ngo bateye rimwe ngo bafata ifi 156 musome bibiliya kandi ngo nini umwete wagira ushobora kuba urateye imyaka myinshi bikanga ariko watera rimwe gusa umwete wateranye urushunduro ugatuma uhura n'iby'Imana yavuganye nawe umwete ni imbaraga yatuma wongera kubaho bavuga ngo ame amen umugore mwibuka wari mu bwonko ngo wavaga amaraso adakama imyaka 10 ariko ngo ugire umwete igihe kimwe warabyikana aravuga ngo ugomba kongera kubaho isoko y'amaraso yakama warabyigana wakora kuri Yesu Yesu amenya ko hari umuntu umukozeho afite umwete kandi ushaka kongera kubaho ngo isoko y'amaraso irakama none se nimureke uyu mugore niba ari mu mabiri rimwe niba ari umwigisha umuyobozi wabivuze ntabwo Mwuka Petero afatwa na Herode akajya kumufungira ahantu akamurindisha abasirikare 10 na 6 4 ngo abitorero 12 byakozwe n'intumwa bagira iki abitorero bagira iki barasenga mwese se mama avuze Yakobo 3:16 ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro yasenganye iki umwete ni ikintu cyatuma ubuzima bwawe bwongera kubaho niba ucuruza umwete dufite abantu Imana bwe umwana wanjye nucuruza amandazi ukagira umwete nzaguha umugisha ugacuruza amandazi ukabyuka 5 amandazi bayarya ryari mbese ubu urabona ko kuzabaho ute unanirwa kuzinduka tugeze muri sisiteme yo kuryama dutinze tukabyuka kare umwete ni imbaraga yatuma wongera kubaho neza mu bintu bituma abantu babona abantu babayeho nabi abantu ni abanebwe abantu ntibakora niba ukorera Imana gira umwete niba ucuruza ikintu cyose werekejeho amaboko niko umwanditsi yanditse aravuga ngo umurimo wose werekejeho amaboko ukora niki namariyemo niba ari ukubwiriza ndasoma nkihinga ku buryo ibintu mvuga nibura nanjye mba nasizemo akabaraga n'Imana yandeba kavuga ati uyu mwana yasizemo umwete akwiye akantu ugira umwete ntabwo uzagira umwete mu by'Imana ni gukunda no ahangaho ntabwo ubonye ko ndirimbye ngo umuntu ucurangire mwabibonye Imana ifashe nk'amafaranga njye ngenda no mucuranze kuko nkunda kuririmba numva indirimbo zimbaho tegeza kuririmba indirimbo yose akabura n'umuntu ukora ku kintu na kimwe ubuse ariko umwete iki iki kandi njye rwose wenda abantu tuziranye barabizi njye iyo nafashe uwo muntu ariko umucurangira ubwo musunikira n'akantu rwose naguwe neza ngahita mujomba akantu ubuse ngahinda arihe wose ubona iyo umuntu acuranze kumva bigiyemo ikintu ufite mu mufuka rwose hari ubwo tuzi afise ufite mu mufuka ari kumuha nk'ibi bibiri ndi imbere y'Imana ariko ataye aho kubera kutagira uko agiye kwicara umwete umwete niba ucuranga umwete niba ubyina umwete bireba igutare kwitaba twabaye kwitaba kwagiraga icyumba cyo kuwa gatanu kwagiraga abahungu bajyaga bazana imishanana mu cyumba kavuga ati uyu munsi nge ndabyina akabariramo ariko baravuga kubyina akabona gusobaganya oya niba ubyina shyira mu mwete niba ufashwe ushyire mu mwete niba utanafashwa kandi ubihe ni uraka ushyire mu mwete tubone ko byose bikora n'iki mwete iyi mbaraga murayumvise uyu mwaka niba ushaka kubaho neza urasabwa gutunga imbaraga yitwa iki kandi Yehova yire bavuze ngo kugira ifeza n'izahabu nabyo kubaho neza nabyo kugira ngo ubeho neza rero urasabwa kugira imbaraga yitwa iki imbaraga ya kabiri yagufasha yabwiye abantu ngo ikintu gihenze ku isoko ni imyenda y'abana kubera iki abakobwa bakuru bose bari kwambara imyenda y'abana uzakora ubushakashatsi kubera kutisobanukirwa ntabwo imyaka ufite uri kwambara imyenda y'umwana w'imyaka ine gusa abakobwa basigaye bambara twamadumana kwa dupira tudafite amaboko bambika abana ngo badashyuha kuko abana hari ukuntu bagira icyuya mu kwaha bakaba bacika ibisebe
bakamwambika umwenda w'ukuboko kumwe ugasaba umukobwa w'inkumi yambaye umupira w'ukuboko kumwe mwabaye kutisobanukira kutimenya nawe jojo bundi umuntu wabonye lisansi arangije kwigahita abona akazi mu mishinga ikora imihanda turahurira hamwe ati Imana yangiriye neza mutego umutego umenye ko yisobanukira ntabwo ahezagamo n'imari guhaye amafaranga iyo ushatse kuruhuka ushaka kwicara umwere icyayi irambwiye ati nyamirambo hari abantu bita ku marangi haba igikoma cya mukama nkawe ipisi umwere icyayi aho ubonye wicara aho ubonye ariko iyo umaze kwisobanukirwa hari aho utakwicara hari aho utanywera fanta hari ibyo utakambara kubera ko wamaze gusobanukirwa neza agaciro ka haleluya kwimenya kwisobanukirwa ejo bundi abantu hanze muri groupe ngo babe abakozi b'imana mu mujyi wa kigali arabizi sipiriye baravuga ngo tutare contribution ngo tujye kwiyakirira ngo muri shike dutanga contribution tugezeyo nsanga bateguye ameza ndavuga ni wow ntabwo tukiza kurya amandazi na keke zifite ibikaratasi byose tugeze ku rwego twisobanukirwa bakadutegurira ameza ameze gutya hageze ndavuga nti kabisa tumaze kwisobanukirwa ubundi wasanga batumisha ariko turi muri ndagaswi muri dobandi ariyo turinywera ibikoma ariko mana tugeze ku rwego tumaze kumenya hari korari two batoranyije uzayitumire baravuze ngo kuki mutamenya abo muri bo bana b'imana ngo mbese ko ngo ntimuzi ko muri ba ambasaderi ngo muhagarariye igihugu cy'ijuru ngo abo mubabwire kwisobanukirwa turangije kwiyakira aho twari turi baravuga ngo dukine kakawete ntabwo nari nzi ibyo ari byo bitewe n'aho navukiye baravuga ngo ntabwo twatandukana gutya reka dukine kakawete ubushuti bwacu bukomeze bandika udupapuro bakandikaho amazina y'umuntu bakavuga umuntu atora agapapuro umuntu atoya arebe niba atitomboye uwo muntu araba inshuti yawe uzamushakira impano ujye unamusengera ntoye agapapuro mpita nsanga ntomboye umuhanuzi kandi nsanzwe nkunda zikabisa ko ajya ahanura neza ndaseka ndagafata agapapuro ndakareba ndaseka umudamu twari twegeranye azahabwa ati ese kuse tutomboye nde ndavuga nti bavuze ko nta muntu uzi ngo yatomboye niza kwica kakawete aha ngaha umudamu arangije araseka arambwira ati baza kumvira uwo watomboye ni ntawe mubwiye arambwira ngo reka mumara amatsiko utabona nabizi ntiwishyire mu mwanya si wowe natomboye ati kandi biraneje kuba ntagutomboye ubu iyo ngutombora ari kuzaguha iki ko mbona wambaye ibintu bihenze ni mpamvu ishimwe iyo wisobanukiwe ntawagutombora ngo aguhe biswi oya ntawaguha shabarara oya ariko utari wimenya ibipataro bishaje ibipira bishaje ariko iyo wisobanukiwe wamusohokanye amenya aho akujyana ukugurira fanta amenya aho ayigurira kubera ko wamaze kwisoba ukiba imbaraga yagufasha kubaho neza muvuge ngo amen amen haleluya amen irengagije imana ntabwo uramenya uwo uriwe hano hari abantu imana yabwiye ko bazurira indege muri bo hari abantu imana yabwiye ko bazajya hanze none ko wicaranyirangamuntu ntaso wowe wicaranyirangamuntu ko imana ngo waravuze ngo uzajya hanze uzagenda nijya uwaguze n'ikarita ya tapandi ngo bakoza ku cyuma ubundi warabaye igitangaza uzakoza tapandi ngo ku ndege iyo wisobanukiwe umenya ibyangombwa by'abisobanukiwe ukaba ikigali utagira resepasi ukaba ikigali utagira pasiporo wumva ubayeho gute maze kumenya iby'imana ivuga ko ijya ibikora nabonye amafaranga nagira ngo ngura pasiporo y'ibihumbi ijana y'imyaka icumi nyigura nta rugendo ufite kwimenya ndavuga ngo muri dokima zanjye ntunze reka ngire muri pasiporo naguze pasiporo nshyira muri dokima zanjye nayo imara y'ibyumweru bibiri ngo ni kampala barampamagaye umushumba arambwira ngo ni umushumba nitwa Karenzi twakubonye kuri YouTube uri kuvuga ubutumwa tujye gutaha urusengero twabonye rero uyu mwigisha wazigisha mu giterane ko dushaka kuza kutwigisha ugira pasiporo maze ibyumweru bibiri nifasha kwimenya ndababwira ngo ushobora pasiporo ndayifite ahita ambwira ngo indege ukunda kugenda nayo ni iyihe ndebera umwana w'icyago ariko kwimenya ni urufunguzo n'imbaraga yatuma ubaho neza indege urumva ntayo narinzi bya volukano na bya simba bya nyabugogo narinzi ibintu bya nyabugogo gusa ariko nagira ngo bavuga rwandeya ndabwira ngo ushobora genda na rwandeya ndangira mbwira madamu ntuzi ko bagiye kumpatisha itike y'indege arambwira ati kandi uguze pasiporo ntiyo narayiguze atumye utayigura wari kugenda nyabugogo kwimenya
kumenya imbaraga yaguhuza no kubaho neza arangije arambira ngo ntuve kuri WhatsApp tugiye gukibuga cy'indege kureba amatike hari uko ateye turiye iminsi n'amasa tukatishiriza tike bagezeyo bakatishiriza tike ya Rwandair ya Lele Tour nzamara icyumweru mbwira madamu ntibambwiye ko nzamara icyumweru aravuga ati rero gusaba kujyana imyenda myinshi arangije atangira kunzingira imyenda amaze kuzinga imyenda agiye kureba igikapu asanga nta gikapu cy'amapine ngira ubure passport ubure n'igikapu ariko umeze ute kubaho neza kongera kubaho urasabwa kubigiramo uruhare n'imbere y'Imana ubu koko ko Imana igiye kugusubiza ukaba utari wisobanukirwa bite bya nahise numa igikapu cy'amapine baragenda bakinzanira bazingira imyenda bashyiriramo baraza barantwara gikanumbe ngenda nkuru igikapu bagenda badufotora kwisobanukirwa nutisobanukirwa nutimenya ntawe uzakumenya tugerekanumbe n'uri ndege ngera ikapu arasanga bari kunyakira ku kibuga cy'indege banjyana muri hoteli y'inyenyeri eshatu namaze by'umwicyumweru ndagaruka mu Rwanda baza kuntwara ikanumbe bagiye kubona ibinyarugenge baza kubifata ntabwo ari komanda koko iyo njye nyabugogo ninde wabuze uragira ngo byarangiriye aho namaze by'umweru bibiri boni bujumbura barampamagaye baravuga ngo tumaze iminsi turi gukora cyane umurimo w'Imana dufite amasengesho y'imisi 21 iminsi itatu ya nyuma niwo uzatwigisha ko dushaka kuza kutwigisha indege ukunda kugenda nayo ni iyihe ni bye bye nyarugogo nta kindi kizatuma ubaho neza uretse kwisobanukirwa uretse kwimenya ambaje indege akunda kugenda nayo ndi kuza muri Rwandair naje bari kuvuga ku indege ngo zigezweho zimeze neza ngo zifite iminyenga ngo zitwa Kenya Airways kanjya mu gutwi mpita mbwira abantu b'ibijumbura ntigenda na Kenya Airways bajya kumpatishiriza kuri Kenya Airways ndagenda igeze ibujumbura nsanga itorero ryaje kuntega ryohereje minisiteri zose z'umwitorero ab'urubyiruko ababana b'abagore b'abadiyakoni buri minisiteri yose yagezaga ururabyo bampaye indabyo esheshatu ni muzima ntapfuye kugira ngo zifate urasabwa kwisobanukirwa waviramo nyabobo bakaziguha uzaviremo nyabobo ndasaba kubanza ukaguka mu bitekerezo ukabanza ukisobanukirwa hari ibyo utazageraho hari ibyo utazabona kubera ko ntabwo wisobanukiwe ntabwo muzi abagabo bagiye gutata igihugu bakagenda ari 12 muzi abari bari barisobanukiwe aba bari 12 ariko 10 bose bari banakigenda uzi ko ngo birega imbere y'abanaki ngo bakabona bameze nk'inzige aba bagabo bamwe baje gusoma bibiliya ngo bagaruse basanga Mose na Aroni n'iteraniro baricaye baravuga ngo reka duhereze urupeza batatu kuri uko basanze igihugu mbega abagabo batari bihize babwira Mose na Aroni ngo ko igihugu Imana yakivuze ariko kimeze ariko wasanze abagabo barebare b'abanaki kwirebaga imbere yabo tukabona tumeze nk'inzige baravuga ngo kandi uko batubonaga ababaye ngo niko turi ariko ngo harimo abagabo bisobanukiye batera intoki Mose aravuga ngo murashaka kuvuga iki barabwira ngo yakoha muyobozi ibyo abagabo bavuze byenda gusa n'ukuri ariko siko dukurikije amaboko akomeye ya Farawo Imana yadukuyemo ikaduha mu kinyaro itukura ikaduha amara mu butayu abana bacu bakiga Kigali tukabatwariza tukarangiza niwe witeka atwishimira azaduha igihugu n'abanaki tuzabarya nk'abarya ibitsibo ntibafite ikibakingira iyo wisobanukiwe abandi bavuga ngo ntibigenda uravuga ngo biragenda bavuga ngo ntituzabaho ukavuga ngo nzabaho bavuga ngo ntituziga ukavuga ngo tuziga haleluya kwimenya kugira gute kwimenya iyo utari wimenya ubaho nabi niyo ugiye gusaba nabi nahuye n'umuntu ejo arangije arambwira ati mukozi w'imana ko nshaka kuguha nguha iki niko yamubwiye n'ejo nimugoroba arambwira ngo nguha iki ndamubwira ese urumva wampa iki ati numva naguha amafaranga arambwira ngo ushaka angahe yarambwiye ngo ushaka angahe ejo nimugoroba nawe iyo wisobanukiwe hari ibyo udasaba yarabaye mushaka ngaha uri abakozi b'imana sinabarisha mbereka amafaranga y'impano
ni menshi ni menshi ninubwambere nayafashe aya mafaranga nubwambere nayafashe nyaka nubwambere ndi kujya ahantu hose nkajya ubundi kujya nafashe muze kontugira uko ndaza gutaha dore ndabona ejo nabuze umwanya umunsi wo kujya kuri ni menshi yarambwiye ngo nguhe amafaranga nyuma amafaranga arambwira ngo nguhe angahe ariya mubonye niyo namubwiye kandi namubwiye ngira ngo utege umutego ngiye kubona mbona aranditse numva ibikoba birancize ku buryo kwimenya iyo wamaze kwimenya usaba neza ukabaho neza urabona ntagiye kubaho neza mu imezi nkukurije uburyo mubonye aka kabisa ngiye kubaho neza mu mwaka kubera ko narisobanukiwe saba neza muranyemerera izi mbaraga ebyiri tuzisabe indi ndayiretse amasaha yanjye nihaye ndengejeho iminota itanu mu gihangano kwimenya mwatahanyize byinshi ese maze wumvise umwete mwawumvise uyu mwaka mugiye kugira umwete iya kabiri mwayumvise mukugira gute kwimenya mwabyumvise mwabisobanukiwe mugiye kumenya mugomba kujya mugurira imyenda guriya muri marato bakwirukaho utari wimenya imbaraga ya gatatu dusenge yagufasha kubaho neza imbaraga yitwa kumenya igihe cyawe kumenya iki iyo utari wasobanukirwa igihe cyawe ubaho nabi urwana n'ibidakwiye ariko iyo wamenya igihe cyawe ubaho neza mu gihe cyawe kandi mujye mwibuka ko Salomo n'umuhanga 12 umubwiriza yaravuze ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore iminsi mibi n'imyaka ubwo uzavuga ngo sinejejwe buriya rero turimo turarwana urugamba rw'abantu igihe cyacitse ntibakibyaza umusaruro none imbaraga zamaze kubashirana mperutse gusura korali nsanga harimo urugamba rw'abantu bashaka mikoro kandi igihe cyo gufata mikoro cyararenze gahunda no kujya guhagarara hehe ntabwo iki gihari cyo kuguha mikoro si nko kuba guha mikoro bimaze iki ngewe muri korali ngo nibamo mikoro ndakurahiye ntayo uzabona igihe cyararenze nk'izi ntebe muri kubona twicaye ahangaha hari abantu bazicayeho barahagurutse n'abandi bazahaguruka natwe mu minsi iri imbere tuzahaguruka igihe rero iyo kikwicaza uricara cyangwa kandi igihe kigira imbaraga bantu niba hari ibintu bigira imbaraga ku isi ni igihe cyakugaburiye urarya igihe cyagukundishije abantu ko bagukunda cyabaguteje se nanone kandi nakurahe n'abana barakwadukira ni igihe imbaraga ya gatatu yatuma ubaho neza ni ukumenya igihe mugerageze rero babatumiye ngo muze muririmbe mujye mumariramo ngo hari korali zitagikoma sinzi iyo zagiye hari n'uwo wabwira tutumirira korali akavuga ati reka reka hariya se barahongera amajwi yaragiye igihe cyarabitambukana ariko igihe imana iguhaye uri umuhanga ukakibyaza umusaruro igihe kigira imbaraga zatuma ubaho nabi cyangwa ukabaho neza bitewe n'uko ukitwayemo nubwo abinginga mu uyu mugoroba muri iki giterane kiri hano kivuga ngo ugere ubeho nimushake imbaraga zituma mwongera kubaho tuvuze zingahe tuzisaba imana tubwire imana duhereze imbaraga murumva ko ni nyinshi ariko mvuze eshatu gusa nimutaha umwete ni ukuri nugira umwete uyu mwaka nawe waparika hariya nawe watwara umwete niwo utakugeza umwete wisobanukiwe ukimenya wakicara n'abantu bakomeye umenya igihe cyawe ukamenya igihe cyawe ukagisobanukirwa wabaho neza impamvu uri kubaho nabi ntabwo uramenya neza igihe urimo icyo ari cyo wishaka kubaho nabi kandi uri mu gihe cyo kubaho neza nanone wishaka kubaho neza uri mu gihe cyo kubaho igihe kigira imbaraga nushaka kurwana nabyo uzashiduka wabaye utari ukwiye kuba muranyemerera rero nk'aya masaha uyu mugoroba tubwire imana ngo dushaka kongera kubaho ariko tukabaho neza ariko twabigizemo uruhare kubaho neza kwawe urasabwa kubigiramo ni wowe responsable wo kubaho neza cyangwa kubaho nabi nubyemere birakunda ko wabaho neza uranyemerera rero umuntu ukeneye imbaraga ukora eshatu ahaguruke dusenge uriyizi urisobanukiwe wikihagararaho ubwira imana ngo nkeneye umwete dore aho nabereye umunebwe numva uyu mwaka nshaka kurangiza uyu mwaka n'umuntu udasanzwe rero n'ubundi turaza kwinginga mwene data yawe gahunda yegere hano hino atuyobore muri uyu mwanya wo gusenga utubwire imana ni bitatu gusa ni umwete ni ukwimenya no kumenya igihe ni ibintu byoroshye narize inyigisho kugira ngo bibashe kumvikana dukomere imana amashyi menshi